za maburusheti gamye mu marojo umva kama faranga ubundi ya maburusheti nayo marojo uvuga ibyo ibyo byo wabikuye izo ndamwazi teraniye hehe nta gushimo meho aziteraniye wafashe nta maburusheti ese ayo maburusheti niyo bayarya gye na nzikara mu mafaranga yawe ubwo rero wigaritse ngo nta kintu ushaka kongera gukora muri urugo ngo uratwite n'ibindi byo ugomba gukora nkora nkora ikizabuza uranza hejuru nkora ntabishaka ugomba gukora nta gutwite Yesu wadupfiye wowe ntago wantegeka umuntu ufite ijambo muri urugo ni mama wenyine ahundi umuntu ushobora kune ni kuteye kandi ndabizo Yesu ntwite ntayo nzahita ntwite ariko kubera iki wihise ubundi mutu ubwo uruvi byari ibintu bakwiri gufuga ahantu hose rwose gutwita ni ikibazo atari ikibazo subwo urumva gutwita ni umugisha w'imbango ndi umugisha isi abo bantu bamase imyaka 10 badatwita bo ko bamubuze gye naje imana nka mubona ngo ndahisha ndabona bamishikira nawe rero nta ufite reka kuvuba kwiheme isuzi gye ndamufite kandi niyo naba ntamufite isani sansamugira ibyo sumbira ni bibi nta ufite ariko ntuzongera kumbira ngo njye kwiyamasoso nge ugomba kumva bigarukeho ntuka kumva muti ikintu kinyeshaka ndashaka kugenda ukabwira yangirwa mu gabo mu rwa buteye mukashakira amafaranga yanjye mukarampereza none se yangirwa mu gabo uvuga niba aramuhaye amafaranga ajye mubo yahaye warayamaye njyewe nta kuntu yagaga nteke h'imitwe nindagiza ngo muhe amafaranga yanjye ngo mujye kuyishimiza mukodesha amaroge muterana amadagi ibyo ngeze ndabasenga ngo amafaranga yanjye nyine nise burya wanyibye amafaranga ujya kuyahabwa nta amafaranga yawe nakwibye amafaranga yawe ariko amafaranga 35 kuguriza 35 na 33 se guhita uhagere ko nayo urayajyana none rero urimo murayaryo hamwe muyaryo hamwe igihe ariko waranasaze disi ese usigaye guhonga n'abahungu ugomba kumereza amafaranga yanjye mutayama ariko uziko nta n'ubwenge mutayama amafaranga yanjye mubo waka amafaranga ntabwo iyo ndarenga umva urabyanjye ego komana yanjye kuraje ndemera njye kukwahirira njye kukwahirira hanyuma umereza imiti se ngo nutayinywa ndaguteka isabune nyire wikubita hasi kandi bavaga ariko nitavamo se akateretswe n'imana n'abantu ndashaka amafaranga yanjye wampaye se nagaye ari bimubwiye wampaye banje kumugutuma aho guri igisambu ni mujuru wuranye amafaranga wese ukajya kuyahonga bahu nimba narayakwita amafaranga yawe imana ni ese kuvuga imana kuvuga ngo nari hebye ni wari wumva nagiye guhonga umuhungu je bamutereka ngo ese buryo usigaye ujyareye baba kujya se kure mubabarire cyane mubabarire iki mubabarire cyane ujya kuyamwa nari ufatanye mushakira amafaranga yawe ibihumbi 35 wagira ngo ibitabapfi ubita aje wajyanye yo warayajyanye yesi nabakiyabona none se reka kubaya ujya kuyahaga yeri nibyo mwari mwapanze byose giye mutari wajya none wumvaga yuko uri mu radio mbaka amafaranga ubundi ya maburusheti nayo maroji uvuga ibyo ibyo byo wabikuye izo ndamwazi teraniye nta gushimo meho aziteraniye wafashe nta maburusheti ese ayo maburusheti niyo bayarya gye na nzikara mu mafaranga yawe ubwo rero wigaritse ngo nta kintu ushaka kongera gukora muri urugo ngo uratwite n'ibindi byo ugomba gukora nkora nkora ikizabuza uranza hejuru nkora ntabishaka ugomba gukora nta gutwite Yesu wadupfiye wowe ntago wantegeka umuntu ufite ijambo muri urugo ni mama wenyine ahundi umuntu ushobora kugenda ibyo se uvuga ni iki none rero tugiye kwambara nta mukanya mubambira ngo hano haramaze ubundi bwavuye kuvoma ngo navuye kuvoma kindi yavome ufite agahanga simbona bikore n'ingata ku mutwe yewe nyavoma je si ishobora simbona ufite ingata ku mutwe se n'uwo utababa habaye ikizira ni ibi yavome wicaye wowe ntabwo ibyo bishoboka rwose yavome cyangwa uyihoye ntabwo bishoboka sigana nawe sigana nawe umba rero kugira ariko wabinjije wari reka wabinjije isoko ungize injije ngo ntabwo ugira urafata amafaranga kwa tagayi kugayeri warangiza ngo ngiye ngo ndakwishyura nguramfomozi ubwire mu yashake mu yane ndese nimba waragiye kuyampa ukandisha inama cyangwa nimba niba warayampaye mbizi nimba warampaye mbizi ariko ubundi ko iki mwabaye abatekamo bande mwabaye abatekamo bande ariko twumva ahubwo nimba yarandakuriye umva ndahita njya kumugura yihuse wagira ukayimugura yewe urumva ndamugurira urazimwe ejo muzi ese burya akuriye amafaranga urazimwe ejo muzi umva ngaye burya ndanamwemeye no mugiye nicyo cyatumye tumwishije no wakumva ko intera nyine yayine maze nawe amukuye ni munza wowe suri imana wowe suri imana nayo uzabyara cyo ndagisare para kubera nayo uzabyara umva kuri uyu we ndavuna urabuna uyiwe namugukiraho kuguruka tujye guhangana hejuru y'amafaranga yawe ariko amafaranga warayampaye turetse nakwimura akagukura uru rugo akakujyana iwabo mu cyaro iyo bakuroze ntago wawe akakujyana iwabo mu cyaro nawe natakujyana wewe mbi Kigali mbi Kigali jye uzahabyarira ukeka ko uzabyarira hanga warasaze uzabyarira warasaze aha se ni kwasa hanga aha ni kwasa aguzi kari kwa dada
inzu ni ya Mary ntago ariyo kwasa ni uburenganzira mwembi kuyibasohora mu mukara umva natwe dufite uburenganzira bwo gusohora iyi nzu ni ya mama ntago ari ya so iyi nzu ntago ari uzagenda ubwire nyogosenye akareke ibyo byasohora aba iri ni byo byaga barakubeje iyi nzu ni ya mama yashanze yuburushi mama ko yaza guhetse uzuko yaba reka yaza kubaza mama reka mukoresha uri kuba ko gaheri ya hehe sibyo n'inzu ngiye kuyishaka uyu mwana ntwite nkazayimubyariramo yaza avuga ngo ni yase oya urumva mama yashatse zibushi unyogose ndi gukurikira bindi kandi azagenda kwa akare itongo rya sko reba ugira kujya mu kwashatse ndi urashaka se ni yuburushi kwa yako ni yuburushi ni hari ibyo bango bashaka kurimbura abantu ngo nayo sigarane ushobora no kuturimbura na data kaza agahita isosuramo agahitaza na mama ikibabaje nuko ari guru ucakana utata data utana utata nawe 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 umufite yako kwitaye nawe twakuriye dusangira inyana mwara murimbuye mwara muri kibande iri gurota sose ari wowe umuntu namuzi kari wowe mukuru se bwo wenda mwara namurimbuye kugira ngo wowe suri wowe ureke wowe ureke bari kwameza kunesha umutekano nako bivuga ngo abantu ni bakuru kandi wowe uri gubyo ako sa mama nago nakubwiye yuko sose yamwari ya musanzu nakana none sagiye mbikoreheje uragira ngo ubikoreheje iki none se kuki utamumbira ngo ntaze amafaranga yanjye yagiye gutwara amafaranga ajya kuyamugaga yari gene namubwiye yuko ari njye umushakiye bahongeje none se gahere si nko kora mugabo wese yagutse none se ubwicyo ni ikibazo atari ikibazo hanyuma se kunyumva ucyumva nkubaje niki ubushobisha none se uragira ngo njye kwishyuza gahere ari umukwe wanjye ari umukwe wawe none wakunda ibite byawe ugira ngo nkubwire nabi buri munsi none se ibyo nkubwiye si ukuri si ibyo umbwiye ubyumbwiye ni ukuri wumbwiye ko yajyaye amafaranga akajya kuyahanga gayeri kandi gayeri nzi ko ari umugabo ari none se nigute nimba yarayamushyiriye kuri iki gihe aza kuyanyishyuza ni njyewe yahaye gayeri agire kunyiba agiye no kuyahanga agiye no kugaruka kunyishyuza none se njyewe uragira ngo muri ibi byose nkore iki umunyiyamire ukora iki urumva ntacyo mwiyame none ariko aho muba mwabipangije simba ndi kumwe namwe ari uwo gayeri ari mutoni ari na sosa mwese mama mwabikoze wabatatu gye rero ndimo kansari mu matiko yanyu ariko ni gute mubwira ikibazo warenze ukashibura ubu uba wumva nta kintu wakora mbe ese ubundi se ubugubereye iki none se gyewe uko mama mwabikoze mu wabatatu mugomba no kubikemura muri uwa batatu none se mama mujya kwikora mama mwabimbwiye arashinje kubanga za promise na gyewe ku mwana wanjye hanese uya musigaha gahanga urumva ariko ubundi wizeye neza gute ariko ubundi akundi wagiye kakumagira nkumagira gute se ubundi urayifite ibyo suvuga ni ibiki erega icyo ushaka ntabwo ari cyo ubona ariko ni gute ntakibona umva nkubwire nakwe ngo yamusigaha aha umvise nagiye kumushaka ntega amatwi nkubwire mukeneye mwebwe aho muba mwagiye gukorera inama zanyu mubareho muzajya munazirangiriza ngiye rasherimo kabize kubinturamo kuko ntabwo bazi ko rasherikoze ibyo rasheri ni rasheri nyine ariko natugomba kubigira bimenya gute se yongana namwe ku buryo nzagenderwa mu matiko ayo n'abasore nta n'ubwo uzabice muri bazo dufite ibi umujya kubikora mama mwari ndiye kugira ngo nzajye kubikemura gerageze umunyiya kuko niyo njya kubyira gusa kuroboza amenyo ntabwo gye twaba babiri ariko nta n'ubwo antegeka kujya kumwiyama umva nkubwire muto gye nakubwiye ngo aho mama mwahuriye mujya kubikora ibyo byose simba ni kumwe namwe ahubwo iyo muhindukanye niho muza kubwira amateshwa yawe ntimukabimbwire rero ntikaye amafaranga bora ntabwo wari ubizi muri iyi nzu Gwece amafaranga njabura ntabwo wari ubizi muri iyi nzu nari mbize mujya kuyapangira mujya no kwekera ngo yakirwa nari yewe ntabwo icyo naye apangiye ntabwo cyarege ariko we ibyo yagiye kuyiba bakayahereza yo mwayapangiraga ariko ntabwo yaragaragaye ariko nabyo nase kubimenya yose nafatanyije nako kuyapangira amafaranga yanjye none ntabwo mwari kumwe kwari turi kumwe tuyapangira se mutayapangira se ntabwo mwashaka inzu bikarangira mutanayibo ako akuzi ko ishobora gufite ikibazo mu mutwe ahubwo bagifite nimwe ngo muzajye mukora ubwo ryo mwarangiza mwabona bibayobeye warangiza ngo wabe nango giye ngo ntafite umwana ubwo ari se ko afite uri mugaga warapize none ubwo nakumva nakubwiye ngo niyo iyaba atarimo ubundi se tubonanye rimwe n'ikirenge tuzabona igihe cyose zayi zishobora kuba ari n'ishuri icumi cyangwa na veni ariko ntibikunda kubera se bitakunda none se ubu abantu babana bakamarana imyaka icumi batarabyaye se uko wese wabikoze ujya kumwita wabikoze oya wimbaza njyewe menya ko urugero nguhaye ari uru gute niko nte niba warahise umwita nyine nanjye nzahita mwita barakubeshye none se abantu bateye kimwe ntabwo bateye kimwe ariko njyewe ese se ko nuramukusanga se ifite uzabigira ute muto ubwo rero nawe ndakumvise none se ubwo ngubwo ariko ntukazane ibyo ngibyo njyewe uko nteye ni ko uteye kandi ndabizi wese umwita nawe nzahita mwita ariko kubera iki wihise ubundi ubwo uri bwere ibintu
ntakwiri kuvuga ahantu hose nese gutwita ni kibazo atari kibazo tugurumva gutwita ni umugisha w'imbwango ndi umugisha isi abo bantu bamase imyaka 10 badatwita boko bamubuze gye na jimara ngamubona ngo ndahisha ndahana bamishije nawe rero nta ufite reka kuvuba kwihemisuzi genda mufite kandi niyo naba nta mufite isani santamugira ibyo sumbira nibi nta ufite ariko ntuzongera kumbira ngo njye kwiyamasoto ye ugomba nta umfa bigarukeho ntukahegeke ndakubwiye ngo nje simutegeke ntabwo nagutegetse ahubwo wowe wumva ikintu none se ubundi nanirwa kunyuraho ngo mube mwambwira ibyo mugiye gukora kare ahubwo mukabimbwira mwagiye mwanyamara ibiki bakubwira nibyo byose byabaye ngiye kwa amafaranga gahe ni mwaya muhaye tekibo oya ibgahunda zose mwapfa ese ni umuntu ajya gusubirana hari na kimwe narinzi nka hari wajya aya amafaranga ni wajya kwihesha umwunga amafaranga ari kundi ko numva ko nta nubwo bindeba ariko ngo ntabwo ntabwo bindeba yakubona ese ubundi kizakwiba ni igikima wabwiki ngenda nabwiye ko mutazamushyira muri aya mateshwa yanyu Na amateshwa kuko aho mujya kubikora simba ari kumwe namwe mujye munahagurira mu birangize nge ni mukabinzanemo bijya gukora uko muba gutangira ni kibazo ugasanga umwe ari maragurira na maraso ya impanga yashanja gutindi kubundi ngo nagurira ambira sambwire iki ambira muzajya mungera ko ibibazo bibagezeho mikora bagira se ko mutambira umunsi kibazo wese nawe cyakugezeho ugasanga umwe uri kugiye kumurwasa kwa muganga ubundi umujye muri impungure ubundi uzabyifata mute kandi narabikubwiye ikibazo cyawe rero no mugogo ngo wajya ngo ni wuzuye niba ruzetegereza usabe bwo ubibona se ndakwiye ngo tegereza usabe mujye mugana nk'imbere n'ubundi mu bamwihuje ntabwo ari njye wabahuje